bambwiriye kunkunda binyibutsa ko ndi umunyamugisha kuko nta mugisha uruta gukunda ndetse no gukundwa n'umuntu nkawe cyagitu wateye rwa rubuto rwiza wabibye kakarabo keza wavomeraga buri munsi byose biragukumbuye biti nubwo uri kure ntibizigera birambarara cyangwa ngo bye kwihangana kugutegereza kuko biyobowe na rwa rukundo wabiteranye ndabizi neza ko kure yatabaho iyo hari urukundo nyarukundo ahubwo intere duha impamvu yo gukundana cyane Ari Maria Fakere kuko yatojwe Kinyarwanda ntabwo ari umunyamahanga maze barotanyurwa natwe ntituranyuza ariko ntibizora izanyurwa umuryango wa Gaspare aduhaye rugari rwo bigendere umuryango wa Yesu nuko rero Gloria Ari Maria ageze ko barohinda ageze ku kirambi ati rwose hari ukuntu twatoje umuco wa kinyarwanda keretse niba mudafite amaso ati mu kinyarwanda twabigenzaga gutya tugategura tukerekana ko turi abakwa turi abari ba kinyarwanda niba mu mahanga bibaye ntobiba ariko umuco wacu ntoye Bomo mwana cyane mwana warezwe neza arategura akimbe akamenya nubwo nabitoje ibintu bikajya mu buryo bwabyo ifite isuku mu mwanya wa mirongo ine nandi magiye rwose ntibitegura ariko aritegura ndera arabibona neza umwana wacu ndabizi namutoje neza kandi ufite ababyeyi ufite bari gusenga bagutoje umuco utazacika kandi nawe uzabakoza